Icyo ntazi sibafata ukumva. Turi gufotora. Urabizi pe. Twongere rimwe. Nibwo nka mbere nyanyweye araryoshye, karyoshye shahu. Wagafashe mbe? Nafashe akavidewo n'agafoto. Ndagusomye. Ntuze nyine bibazo ko. Simana, ndimo ndafotora, ariko niba ndi gukanda ndafotora, koresha na telefone kugira ngo tuze kureba ive n'abandi. Ntuze haryohe ndakasa. Uraryoshye we, nayo ndi bugaruke, ntabwo nabyarangirira aho ngaho. Arabibamize. Cyaryoshye. Araryoshye. Ngaho nagize. Ah, dore agafoto ufite n'ibisomero. Nyine twahaze none gukama, njyewe ntabwo mwanyigisha inka se, ntabwo yanyica. Uretse aho uko. Gushyiriyeho nshuti yanjye. Dore sho, dore sho. Ntutinye, ntabwo irayuje, ntabwo agutera umugeri. Humura, nta kintu utwara kuko ureba byo byonyine. Yicaye nta kintu gutwara, njye se wabonye ko indeba? Yahumuje. Oya. Arimo. Neze ko tutazi. Sa n'urikanda, uramanura ugahita urikanda. Reka guseka unavuga gutyo kugira ngo itaza ikaruma, uri kure yayo kandi wiyitinya. Yegere, yegere, wishyiramo umwanya munini. Ariko wowe nibwo bwa mbere wakora uko begeye. Nabwo rwa mbere nyegereza ingano. None se ko wari uri kuvuga nkavuga ati Ko nawe nibwo bwa mbere. Uzi distance yari irimo, kaka ni nagafashe gatoya cyane si tubiruho nyine. Ariko ntayari wowe wayihumurira. Mbese iyo uri kubona. Wayihumurira. Wayihumurira. Araza burundu. Nawe byanze. Amata yashize. Oya, ntabwo yashizemo, ntabwo bari Ntabwo yashizemo. Amata yashizemo.